sunika sunika shira nimbaraga shira uyu muzari cyo mukuramera ashaka kumbwira dori bijuba ntago bikera ibigwari si byo mwana mwara ababwira iki Sunika, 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 sunika. Yeah, we're going to go to the house.
birahewe nyamwiza nibyo kose yashize mu mwuka we anje we uyu mwana kuko ndamushyira ubuse nzamurereshe iki kamari kamariza rwose sinzi ikintu uzamfasha guriya mwana tumurere turebe ko yakura ariko ranzu wa imiro Yeah. None dore rwose ubu ngubu urabona tuzabaye se kuko imana nzamukoze ariko se ubu koko uyu mwana niwe utera ibibazo byose iki gihugu gifite ngo imana nuteze ibibazo wazajya kubaza abakuru nkareba ko hari ikintu bambwira kuko nkamenya ibi bintu byose ipfundo ryabyo nzajya kureba uriya wa mupfumu hari umupfumu bambwiye ukorera ruguririye reka nzajya yo ndebe ko wenda yambwira ipfundo ry'ibingibi ndebe nyiramiruho wanjye uyu nguyu nasemiruho ko ibibazo byose ari byo bakoko cyari cyo mukurambere ashaka kumbwira mukurambere mbwira ndakumva utegeye amatwi data ndakumva mukurambere mbwira ndakumva nguteze yombi mukurambere nagira ngo ngire icyo mbwira muri aya masaha ndabaza wowe mwami w'inyamaswa ugira ikintu mbwira ubinyujije mu nyamaswa zigiye zitandukanye ndabyizeye ko ushoboye byose ugira icyo umbwira muri aya masaha gira ikintu umbwira nabyumvise umukurambere amaze kumvugisha urakoze databuja araje ari hano ndi kubyumva araje igira hano imbere uze umukurambere abonye wambaye amaguru ane matukuremo amaguru ya kabiri wambaye gira bwangu icara kaboga imuze icara nta kibazo icara wumve ko utekanye icara ikibazo cyawe
cyamenyekanye mbere yo kugera nga cyamenyekanye ikibazo cyaba cyamenyekanye n'iki kibazo ndabikemura ikibazo cyaba cyamenyekanye ndabikemura n'iki kibazo anga ndabikemura muse wagezeyo ikibazo cyaba cyamenyekanye muse mukurambere yakimbwiye mwana wawe mwana wawe uri mwana ni wowe intandaro ya byose ni wowe ayakandare mwana wawe ni wowe ayakandare iki kibazo cyose kiri kuba muri iki gihugu amapfa yarateye umwana wawe ni wowe ubifitemo uruhare kugira ngo ibingibi biveho mugomba kumutamba mukajya kumuroha mukamuroha mu ishyamba ry'ibwana cyangwa mukajya kumurohayo kugira ngo ibingibi byose bikemuke muze ikibazo cyawe kiraza gukemuka ntugire ikibazo reka mbaze abakurambere baruka mukurambere vunyisha muzehe rwose nyakubahwa iki kibazo kuri uriya musozi abantu bose ubungubu batugize ngo ku musozi w'iwacu bari kumubwira ko turi abateramwaku ngo turi abateramwaku rwose dore umugore wanjye asigira umwana ukiri umwana ndacyaho mukurambere yabimenye agusigira umwana agasozi k'iwanyu amapfa yarateye n'ibyorezo byari bigiye kuza ariko uziye igihe uriya mwana niwe wabaye ikibazo niwe wabaye akandare ku gasozi k'iwanyu umukurambere yabimenye hanyuma kuba umukurambere yabimenye ni ngombwa mubaze icyo yakora kugira ngo ibyo bibazo byose biri ku gasozi k'iwanyu bikemuke reka mbaze umukurambere mukurambere ngo uwo mwana mugomba kumufata mukamujyana mukamutamba mukajya kumujyana mukamujugunya mu ishyamba ibwana cyangwa mukaba ariyo bahugaho mu muta kugira ngo ibyo bibazo byose bikemuke uwo mwana ni uko mwamutamba nicyo gisubizo umukurambere ambwiye kandi mugomba kuzagaruka mukaza kudushimira nicyo gisubizo umukurambere avuze kandi dore amasaha burije yihuta uva muri iri shyamba imisega n'imihari bitera ibyataha bitakwikira hariya hepfo kiravuba ugende muze kiravuba genda urakumukira abakurambere yihute va aha ngaha genda vuba yihute va aha ngaho genda abakurambere ntibagusake aha ngaha genda nkubona urenga genda muze ndababaye utababara imbuto zingahe inshuro eshatu wahora n'igihewe ntago nyijya nise buriya muryango tuzawukorera iki dore ibijumba ntago bikera ibigori si byo mwana umwana ababwira iki inka zanditse amagufa cyamukekeke ntago ari mwe mufite agahinda kurusha abandi ubu se muri kubona abandi bo badashonje yorese ubwo dukora iki ko aricyo kitatumye twicara hano nta kindi keretse uriya muntu wavuye bahangaha tumurohere
mwese twa turabyi mwahawe nandi uburenganzira nta guhengaza inzara iyo nyine dufite reka dutegereze reka dutegereze ura musaza navi iyo yagiye yagiye atubwira ngo agiye kubaku naza tatuzani abana bacu baranugoka bapfe bapfe abana bagiye kunogoka tumutsindire yo se oya oya muwe muretse tugitekereza n'inyamere mutegereze ura musaza banza pe kubakuru ubundi tumubaze nataza n'igitekerezo cyiza tuzagutsindane n'umuhungu icyo nicyo buri umuhigo nawusiga warabaye ikibazo imvura izuba wa mumama ngamufata neza ntabwo yacika bamugwaha wenyine se nanjye sha yewe mufata ye kuri kwayura itonde se wabaye iki afe no namubonye no oh uyiraje turebwe eh ibibazo ni bibura gusa none aje kwenda iki hano aje kwenda iki muzaje kumanizara yacu uteke ndo ikona yaciye bita mabuye eh sara nyine ko kutubona nase nzari kwa eh kutwiri wowe na wowe mwemure ihanga kumfita amaganya menshi cyane umaganya nari biki garagase sashira gute simwebwe mwabiteye iyo utabyara uri amwana wowe mwemuretse buretse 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 bana banje biruwe neza kuraje tumizara yiyongera utwiriwe abana babikubura nanjye nta gatege mwabana ariko seme iyo ubonye umwari kazi w'umunyarwanda unanutse gutya kubera amapfa mwateje kumuza n'igisubizo bana banje seme bigirene ubigirene ndakubwiye se ngo byari umva ure wagiye gushaka batakubwiye ujya guceceke bana banje mucceke ibyo mbonye harahije imana y'i Rwanda miruho wanjye miruho wanjye ngo murohe murohe bana banjye ngo miruhuriye mureba mureba muri murungano rumwe tubwire none se numuroha ibibazo byose bizashira iyi nzara izashira koko bana banjye nuko abakurambere bambwiye mvuye kuvunyisha hirya iyo hirya iyo urenze iriya mpinga ukarenga n'indi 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 inyuma yabo ariko barambwiye ngo miruho wanjye muro ikibazo kiri kuri uyu musozi kizakemuka kizakemuka tugiye kurya amababa ushamba ubundi nibyo mwigiraga ntabwo twabibabwiye kera oya mwihute mwihute ntabwo twongera kujya mwihute ariko twakabaye tujyanye ariko da mwihute mwumva twigende uze urabeho ngo ni njyewe bitera kuko Imana nzabigenze gute Imana ni wowe bana baraguze Tuza.
No, no, ya miti yose bazi miti haja. Na haja, haja. Nice.